Reka nkubwire ikindi, ngo igihe kiriruka, igihe turimo kiriruka, ariko iyo kigiye ntabwo kigaruka, ntabwo gisubira inyuma. Niyo mpamvu ntuzicuze igihe wataye. Igihe kiriruka, nagusaba kutazicuza igihe wataye. Ntukicuze igihe wataye, oya, ntabwo ugomba kwicuza igihe wataye. Ahubwo wakirinda gukomeza guta igihe. Icyo ndi kuvuga, ndavuga ngo ntukicuze igihe wataye. Igihe kiriruka pe, ntabwo, kandi iyo kirutse ntabwo gisubira inyuma. Ntukicuze igihe wataye rero, ahubwo reka gukomeza guta igihe. Nakubwiye ngo ntuzatatire ibyo wanyuramo byose, ntuzigere wiyumva ko watana n'Imana. Ni ukuvuga ngo ujye wiringira Imana, ariko nanone komeza umubano n'Imana mu byo wanyuramo byose, komeza umubano n'Imana. Ikindi rero ujye uhorana amatsiko, ujye ubaza ibibazo kandi ushake ibisubizo. Ujye uhorana amatsiko, uhorane ibibazo kandi ushake n'ibisubizo wowe ubwawe. Wowe ubwawe, ni ukuvuga ngo wowe ubwawe, iyo niyo nzira yonyine yo kwiga ugakura. Ni ukuvuga ngo shaka ibibazo kandi ushake n'ibisubizo wowe ubwawe. Niba ugize ikibazo, shaka igisubizo wowe ubwawe. Niba wishatsemo ibibazo, shaka n'ibisubizo wowe ubwawe. Iyo niyo nzira yo gukura yonyine. Hagati aho ngaho rero, ndabifuriza mwese ko ikintu nababwira ni uko ndabakunda kandi ndabifuriza ko buri muntu wese yagera ku ntsinzi. Ni ukuvuga ngo buri muntu wese ndamwifuza ko yagera ku ntsinzi. Mwese ndabifuriza gutera imbere. Mugerageze gutera imbere, mugerageze kwishakamo ibibazo, mugerageze kwishakamo n'ibisubizo. Ndabifuriza rero kugera ku ntsinzi. Umunsi mwiza, good day.